Eyo committee or crazy Simba slash guy. Don't call me king. King is a jar. I'm a believer supporter. Fighter. If I'm the moon, you're the sun. If I'm the sun, you're the moon. So together we can pull up, pull up. Guys, mumeze mute, nizere kumeze neza, nanje meze bom, meze fresh. Nizere konamu mumeze neza, nizere yuko ari ndisha abantu bavuga ngo big energy byabaye ibibazo. Nizere ariko ko mumeze ari positive mind nibisanzwe, positive energy nibisanzwe, supporting each other, sharing ikintu twumva cyiza ku bandi, ikibereka tujye tukigira low key. Gusa nimba ari ukugaya, kunenga, gukosora, ntacyo biba bitwaye, ntacyo biba bitwaye, nabyo abari supporting, abari support kabisa. So guys, ndashaka mumbwire ubundi ni ibiki ndi kubona ibintu kuri social media, ko ndi kubona byahinduye isura, ko ndi kubona ntazi ibintu noneho biri kuba. Mwebwe muri kubibona mute? YouTube byaje kugenda bite? Ko ndi kubona mu Rwanda noneho ntazira gaho jihadi hanze, ama video adafite 12, ngaho bagambaniranye ibintu ko kubundi tutari tubizi bitari biri hanze. Byaje kugenda bite kugira ngo twisange byagenze bitya twese. Guys, ariko murabona ko ari ikibazo, bikomeje, dukomeje gutya byaba ari ibibazo kabisa. Ngaho yago, ako by the way, yago afite fact, kuko ni nawe urebye, ni nawe yabyukije iki kintu cyo buri umwe none ari kuzaka expressinga ikintu kibi yakorewe, cyangwa abantu azi neza yuko bari gukora ibintu bitari fair, bitari byiza, kandi twabikosora. Jyewe ngaruka yuko I'm the one who has positive energy. I have positive energy kabisa. I want to support everyone. Ewa, na exception ni mwe mfite fa kuba tubasha kumvikana. Nkamenya ngo ukeneye support imeze gutya, nkamenya ngo nshoboye kuguha iyi n'iyi, sibyo? Muri intro yanjye mwabyumvishe. I'm a believer supporter fighter. I'm a believer supporter fighter. If I'm the moon, you're the sun. If I'm the sun, you're the moon. Together we can. So pull up. Nyine urabyumva, if I'm the moon, abantu bize Jehovah barabizi. Moon, izuba buriya okay, nini mecha ababizi neza baraza kunasora, ariko buriya izuba niryo rifitemo umuriro cyangwa se light iri nacho kuri ryo. Ni owner urumuri. Noneho the moon, kuri tubona urumuri from the moon, ira naga ariyo sosi iri light, ahubwo ni reflection iba yabaye from the sun.
That's why mba navuze ngo if I'm the sun, you're the moon. If you're the moon, I'm the sun. Nukuvuga ngo niba ngingiza amahirwe nkahirwa nawe urahirwa, sibyo? Nkuko izuba rifite ariyo source y'urumuri, sibyo? Rutanga cyangwa se imirasire rays ziragenda zigakupita kuri moon bitewe na nature yayo cyangwa nuko iteye igakora reflection, sibyo? Ugasa urumuri ububasha bw'izuba mu kumurika, izuba risharinga the moon nayo igasharinga ikadusharinga, sibyo? Igihe izuba ryarenze twe tutakirifite igihe mu gihe cy'ukwezi kuba kugaragara ugasanga turacyabona. Ni urugero rwiza mba nakoresheje muri intro. Nge nimba mpiriwe, sibyo? Nimba mpiriwe mu buzima, I have to share with others who need my support, sibyo? Kugira ngo twese tuzamurane. Positive energy. Reka abajeni bagenzi banjye mbibira hakabanga, urabona? Like, ushobora gukora neza abantu bakaguhemukira, cyangwa se ugakora neza ubundi karma cyangwa se imiterere y'isuko byamera kose, icyo utanze nawe nicyo uhabwa. Icyo utanze nicyo uhabwa. Ntabwo ushobora kugira nabi wowe ngo ugirirwe neza. Niyo byaba ntabwo biramba, ibyinshi ubona bikugarukira mu buzima ni bya bindi uba waratanze. Iyo wagize nabi akenshi ugirirwa nabi. Birikora kabisa, nta nubwo ari ngombwa ngo babandi wagiriye nabi ari bo bakugirira nabi. No. So narindi kuvuga ngo niba njyewe cyangwa wowe ugize neza ukagirira abantu neza, niyo batabiha agaciro, sibyo? Niyo batabiha agaciro ariko isi yo irakabiha. N'umwana wawe cyangwa se abandi bantu mufitanye isano, ubwo ngubwo ni igihe nanze urugero ku bintu bishobora kukugarukira ukumva ko byakugezeho nyakukugeraho. Niyo wowe bitakugarukira ngo ugirirwe neza, abana bawe cyangwa abandi bantu mufitanye isano hari igihe bagirirwa neza kuko hari uwibutsa neza we wamugiriye, sibyo? Ugasanga ntabwo wabayeho cya gihe cyawe, ahubwo wabayeho n'igihe uzaba utakiri ku isi, kubera yuko ibyo wakoze bizaba biri kugirira akamaro aba bandi bakiriho. Urumva icyo kintu atari cyiza, kuruta uko wagira nabi n'uwawe akazabizira. Yes, narindi kubabwira ngo karma uko ikora, icyo watanze nicyo kikugarukira. Rero so mureke dukore ibyiza ari nabyo bitugarukira. Nitwanahura n'ibibi bizaba ari ubuzima nyine, ariko twebwe twatanze icyiza, kubera yuko iyo ukoze neza n'umutima uba ubohotse, ubayeho neza, ufite amahoro y'umutima, kandi nicyo kintu cyiza mu buzima kibaho. Ariko iyo uhemutse maybe ushobora guhemuka kubera maramuko, ariko ayo maramuko n'ubundi uyabona like uhangayitse, kandi wa muhangayiko udashobora kukuvaho igihe uwo wahemukiye atakubabariye. Kandi hari igihe biba ngombwa yuko utazongera kubona amahirwe yo kubona wa muntu wakosereje ngo umusabe imbabazi. Niyo yakubabarira ryo wicira urubanza iteka. So tubyirinde, dukore icyiza kuruta ibindi, dufashanye, dukundane, nta gihombo kirimo aho ngaho. Unkunze nkagukunda ukankunda, nta gihombo kirimo, kandi ubuzima ahubwo bworoha kurushaho. Ubuzima ubundi busanzwe burakomeye, iyo hagiye kuzamo ibindi bintu rero ahubwo bukomera biri double. So narindi kubabwira rero ibintu ndi kubona muri social media muri iyi minsi, namwe muri kubibona se byatewe n'iki? Ese hakorwa iki? Hakwiye gukorwa iki kugira ngo ibintu bikoreshwe? Izi mbuga ziri gutanga akazi, yego ziri gutanga amafaranga ashobora kuba ari nayo yabayoboye mu gukreya
content zitari nziza mu kubaka ikindi kintu kitari cyiza, ariko mpamya nashidikanya yuko dukoze neza, tubikoze neza, ayo mafaranga yaboneka, na babandi bakonsuminga ibyo dukora bo badakoresha izimbuga tukabubaka, kubera yuko turi kwirengagiza yuko ibintu dukora n'impamvu tubona ayo mafaranga avuye kuri izimbuga ari ukubera ko abantu bakonsuminze bya bintu twatanze bitari byiza. Kandi uko babikonsuminga ayo mafaranga ukayabona yego, ariko birasenya aho yakura, birasenya babandi wasize mu rugo, babandi wasize mu rugo badakoresha izo mbuga. Umwana wawe, wowe nimba uri umubyeyi, umwana wawe, murumuna wawe, abavandimwe, ababyeyi yego wenda bo ni bakuru nago byabasenya, ahubwo nibyo kubabuza amahoro bakabona waratani. Ariko dutekereze kabiri, ni ukuri ntabwo gukora icyiza, amafaranga araboneka, nabwo araboneka kubera yuko icyiza ubundi akeza karigura, ntabwo ntabikabyo ikintu cyiza ntabikabyo icyiza gikenera kugira ngo kigere kure, ubwacyo kiriyamamaza. So uwo mujyo rero njye niwo ndimo, ibintu byo byafashe indi ntera, ndabona sabe babantu umuntu yubaha kabisa, abona bari ku yindi level, sometime tubafatiraho n'urugero ukahita usanga nabo ahubwo si beza, gusa nta muntu udakosa koko, niba ari byo basaba imbabazi, ibintu bijye ku murongo, bakomeze babe urugero rwa benshi kuko bafite ibyo bagezeho natwe dushaka kugeraho, ariko badatuma hari abashaka kubigeraho bayobera muri uwo mujyo utari mwiza barimo. So nashakaga kumenya uko mumeze, nanjye meze fresh with big energy, gusa I'm sorry, nago ndatangira kubaha ibiganiro n'abatumirwa bagiye batandukanye, hari utuntu nyishyira ku murongo, abatumirwa bo ababinsabye, abana bafite impano ni benshi kandi I have a promise nabahaye nyine, ndarifite ewana, kandi nzarikipinga, ijambo ryanjye ndaririnda, nzaba supporting uko nshoboye kose. Niba utarakora subscribe wayikora kugira ngo tuzakomeze kubana no mu bindi biganiro, mu zindi content zizakurikira. Manuka hasi ukande subscribe, ujye kuri kula kazogera, ukandeho nabwo ujye kuri all notification, ku buryo icyo nshyizeho cyose uzajya ukibona mu ba mbere, uduhe comment ku byo ushaka ko twahindura cyangwa twazavugaho, cyangwa umutumirwa we wifuza tukamukuzanira, tukamubaza ibibazo. Nzagenda mbereka ukuntu comment nzagenda nzishyira mu bikorwa, ukuntu nzagenda nkora ama episode, ukuntu nzabaha show, nzabaha ibiganiro byiza birimo message, birimo biguha vibe nziza, good vibe. So nabifuriza icyumweru cyiza, it's your boy T Chris, if I'm the moon you're the sun, if I'm the sun you're the moon, together we can. So pull up, push harder, ewan, I'm in your side. Make, subscribe, share and comment. Ciao.